Yesu waraje bohezira bohorwa abari gusuye nimba babo mu munezero ifuti n'abapakazi wabishuri imyenda nawe geza kukubwiraho ngo umukozi isoni nawe nigeze mbona usubije inyuma kuko wuzuye urukundo uri hejuru ya byose yatwishyuriye yatwishyuriye Ukunuza mura bakene ukabikiza hejuru bakicarana n'abakomeye amateka ukayahindura kukuri hejuru ya byose uri hejuru ya byose igitsure cyawe kiri ku nkozi z'ibibi ari kugutwi kwawe ugutegeye abakiramutsi yatwishyuriye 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 yamyenda yose yatwishyuriye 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 Isezerano ryawe ibyiza kuba rifite yatwishyuriye yatwishyuriye